majwi ugiye kumva cyangwa se ugiye kugezwaho mu kanya ni YouTube channel yanyu. Ni amajwi ya Minisitiri w'itumanaho muri Kongo, ndagira ngo wumve ikiganiro atanze mu kanya. Wumve amagambo akoresheje imvugo ziremereye cyane, wumve we uko abisobanura. Ni ikiganiro gitangiye bari kumubaza ngo ese mwebwe nka Kongo murabibona gute, murabivugaho iki kuba M23 imaze gutangaza ko igiye kuva muri Uvira? Murabivugaho iki? Bega ubuyobozi bwa Kongo burabivugaho iki? Ijambo yahise asubiza, ndagira ngo wumve. Patrick Muyaya yahise asubiza ngo ibyo kuba M23 yatangaje ko igiye kuva muri Uvira ntago ibyo biduhangayikishije nonaha, atahubwo twebwe nka leta ya Kongo duhangayikishijwe n'ibikorwa byo gutera ubwoba no gukura abantu imitima. Ati ahanini bitewe nuko baje bagatera ubwoba abaturage batuye muri Uvira, bikozwe n'igihugu cy'u Rwanda kibinyujije mu babakorera aribo M23. Ati bagiye bafata abantu barabakubita, babategeka, babashyiraho igitugu ngo babyuke bigaragambya, ngo bagaragaza ko bashyigikiye M23 muri Uvira. Ati icyo nicyo kiduhangayikishije muri kano kanya. M23 kimara gutangaza ko bagiye kuva muri Uvira, abaturage babyutse bigaragambya, bagaragaza ukuntu M23 bari bakeneye ikomeza kubayobora, mbega bagaragaza ko bibababaje kuba mbega babuza abantu bari batangiye kubitaho cyangwa se wabonaga ko ntacyo babatwaye. Hano rero Muyaya bakimubwira ngo uravuga iki kuba M23 igiye kuva muri Uvira, we aho kuvuga M23 ibisanzwe maze kubimenyera, ahubwo yisagarura mu Rwanda. Utubabajwe no kuba u Rwanda rubinyujije ku bantu barukorera aribo M23, ngo bafashe abaturage bo muri Uvira bakabakubita, ngo bakabatera ubwo, bakabashyiraho igitutu, bakababwira ngo mugende mwigaragambye mubeshye ko mushyigikiye mudushyigikiye kugira ngo mugaragaze ko mudukunda cyane. Mbega iriya myigaragambye yababaje leta ya Kongo cyane, ngira ngo uri kubyumva, ku buryo Kongo batari kumva neza ko ibyo bintu bigomba kurangira gutyo, batavuze ko bari abaturage bari bakubiswe, ngo batewe ubwoba n'abagore, abana, abapapa, abamama. Twarabonye ejo bigaragambya benshi bababaye cyane bavuga ati Tshisekedi ntabwo afite ubushobozi bwo kuyobora kino gihugu cy'igitangaza cyacu, twakagombye kuba tuyobowe n'aba bantu baje bafashe uyu mujyi wacu, kuko ubu ngubu ibikorwa byacu biri kugenda neza kurushaho. Ibyo byababaje Kongo, ubuyobozi bwayo, ku buryo Patrick Muyaya ikibazo bari bamubajije ahise ahera kuri icyo kintu. We avuze ko iriya myigaragambyo twabonye ejo u Rwanda rufatanije na M23 ngo bakubise bari abaturage, ngo barabwira ngo mujye mu muhanda mujye kwigaragambya. Gusa wabareba abo bantu bigaragambyaga naberetse amashusho, ntabwo basa nk'abari bakubiswe. Ati naho ibyo kuba M23 yatangaje ko igiye kuva muri Uvira, ati ibyo biriya ni ukuyobya uburari, ni ukurangaza abantu. Ati kuko murabizi ko M23 yakoresheje imvugo ivuga ngo murabizi ko M23 ari umuhungu w'igihugu cy'u Rwanda cyangwa se ari umwana w'igihugu cy'u Rwanda. Ati ikindi ukwiye kumenya kuba M23 yemeye kuva muri Uvira, ati ntago ari uko bashakaga kubaha amategeko cyangwa se amasezerano basinye Washington, atahubwo no kubera igitutu cyashyizwe ku gihugu cy'u Rwanda. Ati ngira ngo mwabonye ikiganiro cya ambasaderi wa Amerika muri gihugu cyacu cya Kongo, ndetse mwabonye n'ibyavugiwe mu nama y'umutekano y'umuryango w'abibumbye, ndetse mwasomye tweet yanditswe na sekretari wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Marco Rubio, aho yagaragaje inshingano z'u Rwanda cyangwa se uruhare rw'u Rwanda muri bino bikorwa byose biri kuba muri Kongo. Atariko rero nimba ibyo byose byarabaye, abo bayobozi ba Amerika baragaragazaga ko u Rwanda ari rwo ruri mu makosa mu nama y'umutekano y'umuryango w'abibumbye, ati kubera iki M23 ariyo yahise yitangura rwikaza imbere ikavuga ngo amakosa ni ayacu, kandi Amerika yaravugaga u Rwanda. Atahubwo ibyo byose babikoze mu rwego rwo kugira ngo barangaze Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ingene yavugaga ngo kuba M23 yemeye kuva muri Uvira, ngo bagira ngo barangaze Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ngo kuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zari zamaze kurahira zivuga ko zigiye gukora igikorwa gikomeye kubera ko batari kubahiriza amasezerano ya Washington. Kuko ibyo bakoze muri Uvira byo kuhagera ni ibintu bitemewe na gato, by'umwihariko urebye kuri iriya myanzuro y'ibihumbi 2773 cyangwa se ukarebera ku masezerano ya Doha, ukagera no ku masezerano ya Washington. Biriya bintu bakoze ntabwo byemewe na gato, byo kuba Kigali barekura misile, bakarasa misile zikagwa ku butaka bw'ikindi gihugu, ati bakarekura misile zikagenda zikagwa mu gihugu cy'u Burundi. Biriya bintu bakoze ntabwo byemewe, misile ziyagurutse ku gihugu cy'u Rwanda, ndetse misile zabo zikaza zikagwa no mu gihugu cyacu cya Kongo zivuye mu Rwanda. Ikindi bakoze kitemewe ni ukuba Kigali barohereje ziriya drone z'ubwiyahuzi cyangwa zigenda zigaturitsa ahantu, zikagenda zikagwa ku butaka bwuzuye abasivili muri Uvira. Atariko ibyo bitandukanye n'ibyo tweretswe muri iki gitondo. Icyo ni ikibazo cya mbere nuko yagisubije Patrick Muyaya. Ndetse umunyamakuru yakomeje amubaza ati nanone M23 yavuze ko igiye kuva muri Uvira, ariko yashyizeho kondisiyo namwe mugomba kubahiriza. Ngira ngo narazibabwiye ko basabye ko hagomba kuzamo izindi ngabo zidafite uruhande zibogamiyeho. Ati iyo kondisiyo murayivugaho iki? Ati ndetse ibyo ngibyo nta naho bihuriye n'amasezerano ya Washington. Ati se mwabonaga ibihano koko biri buze gushoboka ko Amerika ibifata?
kubera wenda hari amasezerano yabo batubahirije. Ati hano cyane cyane icyo turi kuvugaho, ati nubwo hari amasezerano menshi twasinye ya Doha ya Washington, atari ko muri kano kanya turi kuvuga amasezerano ya Washington nk'uko bizi ku itariki 4 z'ukwezi kwa 12 ari amasezerano twasinye imbere ya Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Atari ko nyuma y'ayo masezerano ibitero byabo byakomeje gukwira hirya no hino nk'uko raporo zose zagiye zibigaragaza, ndetse harimo na raporo y'inzobere z'umuryango w'abibumbye yabigaragaje ko ibitero ahubwo byarushijeho kuba byinshi tukimara gusinya ayo masezerano. Inzobere z'umuryango w'abibumbye zavuze ko byibura ngo ibihumbi 7 by'abasirikare b'u Rwanda ba RDF bari ku rugamba muri Kongo igihe amasezerano yari ari kuba, ndetse n'amasezerano ya Doha nayo yari ari kujya mbere n'ubu ngubu aracyakomeje. N'amakuru yamuciye mu ijambo aramubaza ngo none se iby'ibihano byo urabona bazabihabwa bitewe n'uko nyine ngo barenze ku masezerano mwasinyiye Washington? Icyo nicyo kibazo umunyamakuru yabajije Patrick Muyaya. Ngese kuri kugaragaza ko amasezerano nyine u Rwanda rwayarenzeho mwasinyiye Washington, birashoboka ko hari ibihano Amerika izafatira u Rwanda? Amasezerano mbere na mbere yavugaga ko u Rwanda rugomba kurekura ibice by'ubutaka byose bafashe muri Kongo. Patrick Muyaya we hano Kongo muri minsi basigaye bivugira u Rwanda gusa, nta nubwo bagipfa kuvuga M23, nta no kuvuga ngo ni M23 yafashe ngo ubutaka muri Kongo, bari kuvuga ngo ni u Rwanda. Amasezerano avuga ko u Rwanda rugomba kurekura ubutaka ngo bwose bafashe muri Kongo, bagakuramo ingabo zabo, bakareka iriya mikino yabo ya papa n'umwana. U Rwanda ni papa, Muyaya yakomeje avuga ngo M23 ikaba umwana. Ni mu gihe u Rwanda rwagiye rubihakana ko nta bufasha cyangwa se badakorana na M23, gusa Kongo niko ikomeje kuvuga hano. Ati ndagira ngo umenye ko ibyo bintu byagaragaye ndetse bitari imikino, ubwo sekreteri wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Rubio yavugaga ngo bagiye gufata ingamba zikomeye kugira ngo amasezerano yasinyiwe Washington ashyirwe mu bikorwa yubahwe. Ati rero iyo biza kuba kuko nta bintu bizima by'ingamba biri gufatwa, ntago umwana yari kuba yavuye ngo yitangire papa, mbega M23 ngo yitangire u Rwanda. Uyu niko abivuga. Taza umunyamakuru yongeye kumubaza ati none se ko M23 ijya kurekura uyu mujyi yabanje igasaba ko uyu mujyi kugira ngo iwurekure yashyizeho kondisiyo ko ugomba kuza ugakurwamo abasirikare n'intwaro, ndetse uyu mujyi ngo ukaza none ugashyirwamo ingabo zidafite uruhande zibogamiyeho. Ati kandi MONUSCO u Rwanda rusa nkaho rutayemera, rutayishimiye ko MONUSCO ariyo yaza hariya. Mwebwe murabivuga iki? Muyaya yasubije ngo twebwe rega nk'uko nabikubwiye kare, twebwe ikibazo ntabwo turi kukireba muri ubwo buryo. Twebwe icyo dufite ni amasezerano ya Doha, tukagira n'amasezerano twasinyiye Washington. Hano icyo ukwiye kureba muri kano kanya nuko ibyo bakoze bariya, ibyo bakoze ni nk'icyemezo bafashe cyo kuvuga ngo kuko twarenze ku masezerano. Ati twebwe reka noneho nta nubwo ari icyemezo bigeze bafata cyo kurinda amahoro nk'uko babitangaza no gusigasira amahoro, kuko M23 yavuye mu birindiro byayo ivuga ngo igiye gusigasira amahoro. Muyaya waravuga ngo ntago ari cyo cyatumye bava muri Uvira ngo bagiye kurinda amahoro ngo baha amahirwe amahoro, ahubwo n'ubwoba bari bafite bw'ibihano bashobora guhabwa. Ati niyo mpamvu ngo M23 yemeye kwitanga avuga ngo turekuye Uvira kubera ubwoba bw'ibihano bari bagiye kubafatira, ntago ari ukuvuga ngo ni ukubera ko ngo bashakaga kurinda amahoro. Ati ndetse umwana yabikoze ngo arinde papa we, niko ari kwita M23 n'u Rwanda. Ati ndetse ni n'ikibazo kuba hari umuntu watekereza ko u Rwanda na M23 bafite uburenganzira bwo kurenga kuri ayo masezerano twasinye, yaba ibyo twasinyiye Washington, yaba ibyo twasinyiye Doha. Ati ndetse nta nubwo rega Uvira yonyine ihagije kuba bayivuyemo, ndagira ngo mve ko ngoro n'ikitangiye kuvuga. Ati Uvira yonyine ubwo nta nubwo ihagije kuba bayivuyemo. Ati haracyari n'ibindi bice byinshi bikiriho ingabo z'u Rwanda, by'umwihariko nka Kivu y'Amajyaruguru, ndetse bakomeje kuhashyira ingabo. Ati ibyo byose ni ikimenyetso kigaragaza ko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda atizerera mu mahoro, nuko Kongo iri kubivuga. Tatekereza ko azakomeza kugenda asahura amabuye yacu y'agaciro. Ati kuko ari ibyo hakagombye kumenywa ko amasezerano yasinyiye Washington ari amasezerano agomba guhagarika burundu iryo genda garuka ry'urugomo n'ubwicanyi, atari ko bakumva ko kimwe mu gice cy'ubutaka bwacu bagomba gukomeza bakakigira nabi cyangwa se bakakigirira nabi. Umunyamakuru yamashe ati none se mwebwe murabonera hehe mu yeshusho iby'amasezerano mwasinye n'ibiri kubera kuri tele ku kibuga hariya nyine mu burasirazuba bwa Kongo? Murabivuga iki, mubibona gute? Ati icyo ko twe tubibona nka Kongo hari amategeko mpuzamahanga agomba kubahwa. Ati ngira ngo wumvishe imyanzuro n'ibyavugiwe mu nama y'umutekano w'umuryango w'abibumbye ejo bundi, wabonye ibyerekeranye n'imyanzuro y'ibihumbi 2773 kaba amasezerano yasinyiwe Washington, ndetse hakaba n'amasezerano akiri gukurikiranwa muri Doha. Ati kuko ibyo byose ni ibikomeza kugaragaza ko n'ubundi ubuzima cyangwa se uburenganzira bw'ikiremwa muntu bukomeje kuhazaharira cyane muri iyi minsi cyangwa se guhonyorwa. Ati ndetse ibikorwa by'u Rwanda bikaba ari byo bibigiramo uruhare rukomeye. Rero niyo mpamvu tukubwira ngo buri gice cyose cyo muri Kongo usibye Uvira gusa, na buri gice cyose cy'ubutaka bwo muri Kongo ingabo z'u Rwanda zigomba kukirekura zikakivaho.
apana kutubwira Uvira gusa. Kandi ibyo turi kuvuga bikaba bishingiye ku masezerano kuko dukeneye amahoro, dukeneye umutekano. None ibyo nibirangira nibwo tuzabona kugana noneho ku masezerano y'ubukungu nayo twasinye muri Amerika. Ndetse muri kano kanya ibimenyetso bigaragaza ko M23 n'u Rwanda bo badafite ubushake bwo kubaha ayo masezerano y'amahoro twasinyiye. Niyo mpamvu dusaba imiryango mpuzamahanga n'abandi bose ko bafatira u Rwanda ibihano bikomeye cyane mu rwego rwo kugira ngo babashe kubaha ayo masezerano yose twasinye. Washington. Umunyamakuru akomeje kubaza ati none se uvuze ku byerekeranye n'uburenganzira bw'ikiremwa muntu cyangwa se ubuzima bw'ikiremwa muntu uko buhagaze muri kano kanya, tubwira uko bimeze, abantu ubuzima bwabo buhagaze bute? Twumvishe ngo hari umubare mwinshi w'abantu benshi bahunze muri za Uvira, bamwe bahungira mu Rwanda abandi bahungira i Burundi, urabivuga heki? Kuri situation ijyanye n'ubuzima bwa muntu ho murabivuga heki? Icyo nicyo kibazo cya mbere kiduhangayikishije kuko abantu benshi bamaze guhunga. Kuwa gatatu no kuwa kane bivugwa ko hahunze abantu bagera ku 22,000 n'ibihumbi 25. Ndetse rwose Minisitiri w'Intebe yamaze kumenyesha ko ubu ngubu bamaze kohereza intumwa zijya i Burundi kureba impunzi uko zimeze, izindi ntumwa zigiye muri Tanzania kureba impunzi uko zimeze, bakurikirane bamenye izo mpunzi zahunze zikeneye iki, twabafashe iki. Abahungiye mu Rwanda bo ntago bavuze kandi nibo benshi. Ndetse rwose ababishinzwe nabo batangiye kuhagera bari kwita ku mpunzi n'abakuwe mu byabo. Icyo kintu kiraduhangayikishije cyane, natwe nka Kongo tuzakomeza gukora uruhare rwacu. Ariko ababishinzwe n'imiryango mpuzamahanga icyo bakora ni ugufasha bano baturage kugira ngo babashe gusubira mu buzima busanzwe, babafashe kubona umutekano. Kuko ikintu cyonyine twakorera abaturage bacu bakuwe mu byabo babaye impunzi ni ugushyira umutekano aho bavuye kugira ngo babashe kugaruka mu ngo zabo hari umutekano usesuye. Kandi uwo mutekano ntabwo watangwa n'umwana ariwe M23 na papa w'umwana u Rwanda ku butaka bwacu. Umunyamakuru yamoje ati ese aya masezerano ya Washington ubona gifite agaciro? Patrick Mwe yarasubiza ngo aya masezerano afite agaciro, twe turayizeye. Nubwo u Rwanda wenda rufite akamenyero ko kutubahiriza amasezerano, niyo mvugo yagiye akoresha cyangwa se badasanzwe kubahiriza amasezerano, ariko twizeye ijambo rya Perezida Donald Trump ndetse n'ubushake bari gushyira muri ibi bintu kugira ngo aya masezerano yubahwe. Yandi magambo cyari ikiganiro Patrick Mwe umuvugizi wa Kongo wabonaga ko kuba hanini bamubaza ku byerekeranye no kuba izi ngabo ngo za M23 zarekuye Uvira, we agaragaza ko ngo atari ubushake bwabo kuba M23 ngo yahavuye, kuko M23 yavugaga ati tuvuye hano ku bushake bwacu kandi tunabisabwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Patrick Mwe yakaza avuga ati oya, atahubwo n'ubwo bari bafite ibihano bari bagiye kubafatira, niyo mpamvu barekuye hariya. Ndetse n'ikindi yari abarekuye ntabwo hahagije, turashaka ko bava ku butaka bwacu bwose ahitwa ko hose bafashe, apana Uvira gusa. Wibuke gukora subscribe, dukomeze twubake ya chaîne yanyu. Ciao ciao.